gikeri cya Isirayeli a été marqué cyashyizweho l'empereur Sirius umwami Kuro ndetse imbere vous savez que dans les dernières na informations Perezida Trump kandi nyuma ari urusengero Trump a assurément accepté et je dirais même plus il kandi tuzi ko Perezida Trump yemeye ku mugaragaro imbere y'amafoto menshi atangaza ko Yerusalemu ibaye umurwa mukuru wa Israël. Certes, mais ça a été officialisé, c'est-à-dire que maintenant il y a une ambassade et aujourd'hui, je dis bien, Jérusalem est officiellement la capitale d'Israël. Ils ont fait une pièce avec le temple, le troisième temple derrière, et imbere hariho umwami Kuro, inyuma hakaba Trump, inyuma hakaba urusengero. Kubera iki kimenyetso, kubera iki Kuro, nta wundi mwami bashyizeho, ko nta kindi kimenyetso, nta kindi kimenyetso bashyizeho. Kibashyizeho inyuma ifoto y'urusengero. Ndashaka kubasubiza. A reconnu Dieu. Kuro yabashije kumenya Imana. Donc à ce moment-là, muri icyo gihe très influent en Perse. yari umuntu ufite ububasha mu Perse. C'était un roi de Perse qui était issu des nations païennes. Yari umwami wa Perse kandi yaraturutse mu banyamahanga. Il a commandé de bâtir une maison. Yategetse yuko ubaka inzu Yerusalemu y'Imana y'Ibwami. Ese muri ubu butumwa Sirius maze Kuro a été l'acteur d'un acte très fort dans le yabaye umusemburo w'igikorwa gikomeye cyane. Roi des Perses, l'Éternel Dieu des cieux m'a donné tous les royaumes. Umwami w'Iteka yampaye ubutware bwo gutwara isi yose en Juda. Anegeka kubaka urusengero rw'Imana Yerusalemu. Turabona Trump imbere na Kuro inyuma. Trump va être l'acteur kubera ko Trump nawe azagira uruhare mu kubaka urusengero rwa gatatu. Le troisième temple aussi. Alors ndabasuhuje bene data na bashiki bacu bizeye mu Yesu Kristo. Ndashimira umwami washe kudushoboza kongera guhura kuri iyi saha, kandi dushimira Imana uburyo iduhaye aka kanya cyangere kuguye tugezemo ibihe bikomeye, ibihe byo kuza ku mwami. Nifuje ko kugira ngo tubashe gutangiza ijambo ridufasha kugira ngo turebe ibyanditswe bikeya dukura muri Petero wa kabiri, igice cya mbere duhire ku murongo waho wa 10. Nicyo gituma bene data mukwiriye kurushaho kugira umwete wo gukomeza kwangura no gutunganywa no gutoranywa kwanyu, kuko nimukora ibyo ntabwo muzasitara na hato, ahubwo bizabaha rwose kwinjira mu bwami butazahanguka bwa Yesu Kristo ariwe mwami n'umukiza wacu. Nicyo gituma nanjye iminsi yose ntazagira ubwo nirengagiza kuyibutsa ibyo, nubwo musanzwe mubizi mugakomera mu kuri muri mwe ubu. Kandi rero ndibwira ko binkwiriye ko mbatera umwete mbibutsa nyiri muri iyi ngando. Amen. Amen. Imana ibashe kubaho umugisha. Amina. Ndifuza ko twareba ku bintu bibiri. Ikintu cya mbere ngira ngo turebeho kigira ngo gifashe umuntu wese uzabasha kumva iri jambo, ni ikijyanye no gutoranywa. Amen. Hanyuma icya kabiri, ku gutoranywa kuzatwinjiza mu bwami bwa Yesu Kristo. Amen. Ni ibintu bikomeye. Nifuje ko buri wese kuri uyu munsi yabasha kumva amagambo abiri. Hariho gutoranywa kuzabasha kutwinjiza mu bwami bwa Yesu Kristo. Amen. Byasabye tubwira ngo Imana yatoranije Yakobo yanga Esau. Kandi impamvu zo gutoranywa kwa Yakobo nuko yabashaga cyane
kwita kuri nyina akamukurikirana byatumye mu gihe cy'umurage kigeze habashashe kubaho ibanga rikomeye. Isaka yabashije kubwira Esawu ariko ntabwo byari umugabane we, ntabwo ati genda umpigire umuhigo ngo nkunda hanyuma unzanire ninjye umuhesha umugisha ntari napfa. Ibanga ryabashije kumenywa na Rebeka abwira Yakobo, amaze kumubwira ambwira ati mwana wanjye gira vuba numvise so giye gutanga umugisha wacu kubo wawe. Uyerekera kose Yakobo yari yagenewe uwo mugisha kubera ko Esawu wari nyirawo yawusuzuguye. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Esawu nubwo wifujije nyuma y'igihe ntiyawuhawe nubwo yariraga cyane. Niyo mpamvu mbibutsa uyu munsi ko hari ugutoranywa. Ugutoranywa si ikintu umuntu aba yagizemo uruhare, ahubwo ni ikintu umuntu aba yagenewe n'Imana. None ubu gutoranywa Imana yadutoranije kuzatwinjiza mu bwami bwa Yesu Kristo, kuko hari ubwami bwiteguwe kugira ngo abantu bagende babwinjiramo uko Imana igenda igirira ubuntu buri wese. Ni ikintu gikomeye cyane muri ubu butumwa bwiza kandi twizera kijyanye no gutora. Ndibwira ko mubyizera. Abantu bizera gutoranywa nubasha kumva ijambo usomye tuzemenya kuri iri jambo. Ugutoranywa kwabashije gutuma Yakobo araga umugisha ataragene. Kubera iki? Kuko ari nyirawo ari we Esawu yawusuzuguye. Niyo mpamvu nifuje kugira ngo muri uyu munsi dufatanye iri jambo hanyuma bize kuduha kuza kujya imbere y'Imana dusenga, ariko mbifuza ko buri wese ubasha kuzakurikirana iri jambo n'igihe tuzakomeza kugira ngo abashe kubaho kwita kuri ayo magambo abiri. Ugutoranywa kuzabasha gutuma habasha kuba kwinjira mu bwami bwa Yesu Kristo. Ndumva rero ari muri ayo magambo make cyane ngize ngo tubashe gufatanya hanyuma tuze kujya imbere y'Imana dusenga kugira ngo Imana ibashe guha umugisha buri wese uzumva iri jambo. Ndumva nasaba kugira ngo tubashe gusenga twishime bugufi. Uwiteka Mana isumba byose, Mana ishobora byose, Mana yo kwizerwa, Mana turagushima, turaguhimbara, tugushimiye kugira neza kwawe no kwera kwawe, tugushimiye umwanya mwami tuje imbere yawe dusaba kugira ngo utwibutse ko hariho gutoranywa, kandi gutoranywa si ibitekerezo ahubwo ni igikorwa uwatoranijwe yiyumvamo. Mwami intego twasomaga muri iri jambo nuko gutoranywa kugomba kuzatwinjiza neza mu bwami bwa Yesu Kristo. Ndasaba kugira ngo bene data n'abashiki bacu bose ubibutse yuko hariho gutoranywa batoranijwe kugira ngo bibatere umwete wo kuba maso bikitwa uyu munsi. Nuko nshyize mu maboko yawe buri wese kugira ngo kubw'ijambo ryawe mwami tugiye kumva kugira ngo umwami ubashe kuri umugisha kandi ubyiteho ribashe kugira umumaro uri ubashe kubyumva wese, kuko ni muri ubwo buryo hariho gutegurwa mwami kubatoranijwe kuzabaza kwinjira mu bwami bwawe. Zose tuziye mu maboko yawe dusaba kugira ngo ubushake bwawe muri byose ubashe kubaho, kuko tubise tugushima mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ubwo rero twakiriye mwene data kugira ngo tugezeho ijambo ry'Imana, Imana kandi ibashe kumuha umugisha. Haleluya. Izina ry'umwami wacu Yesu Kristo rishyirwe hejuru. Dushimye Imana kuri uyu munsi, dushimye ko Imana yemeye ko tubasha gukomeza ijambo twatangiye. Ijambo murazi ko nenda basezeranije kuzavuga ku magambo abiri akomeye. Mvuga ku ijambo ryo gushaka Uwiteka bigishoboka, n'irindi jambo rivuga kwambaza Uwiteka. Ayo magambo niko nabasezeranije ko ariyo mu kibwirwa gikurikiraho nzakurikizaho, ariko uyu munsi ndagira ngo nisegure. Ndashaka kugira ngo mbanze sobanure amagambo nanone amagambo atatu
kuko asa naho abantu bayibajijeho ni amagambo ijambo rya mbere nansoza ikibwirizwa cy'ubushize navuze ku ijambo rya mbere ryerekana ko Trump tumufashe nk'akuru ni ijambo abantu bashobora gutekereza bagatekereza ko ari amarangamutima cyangwa ari inyigisho y'inzaduka bisaba ko dushyira iryo jambo byanditswe bye ngira ngo murabona ko n'akavideo katangiye n'akavideo nimureba neza n'akavideo kerekana uburyo abisirayeli ubungubu bakoze igiceri cya shekel ariko bashyiraho ifoto n'amafoto abiri imwe iri inyuma y'indi iri inyuma ni ifoto ya Kuru indi hakaba indi foto ya Trump nayo iri imbere yayo hakaba noneho inyuma igiceri hakaba inyuma hakaba urusengero rw'i Jerusalem ni ukuvuga ngo barerekana abo bagabo ari babiri berekana Kuro bakerekana na Trump bakerekana uruhare Imana yabashinze rwo kubasha kongera kubakisha Jerusalem no kubasha kubaka urusengero ndumva ko iryo jambo ndaje turebe mu kanya kagiye gukurikiraho nanone indi jambo navuzeho ni ijambo ryerekana ko twasohotse muri Babylon ni ijambo rigomba kugira ibisobanuro bishingiye ku byanditswe bye indi jambo navuze nsoza ni ijambo navuze ko tutarabarokora iryo naryo ni ijambo naryo rigombye ibisobanuro kugira ngo abantu byaba gutekereza ko wenda tubizi iryo jambo ko atari ijambo ry'umwami ijambo ryo kuryurokore ariko nanone nifuza ko rijya mu mwanya waryo kandi rikagira ibisobanuro kandi nkerekana ko igisekuru turimo mu by'ukuri kirenze iyo ntambwe ndumva ko aho naho nashatse ko hatanga ibisobanuro natinze rero nifuje kugira ngo nshimira namwe data utangiye atangira iteraniro avuga ibyo gutoranywa nabyo ni ijambo rikomeye cyane naryo ntabura gushima Imana kubwo arikomejeho ni ijambo ryerekana ko agakiza gashingiye ku gutoranywa nanone ni ijambo rifite uburemere bukomeye cyane kuko urebye Imana yagiye itoranya ntabwo niba tuzabona umwami niba dufite umuhamagaro w'ikirenga kuko hari imyamagaro itatu umuhamagaro wa mbere w'ikirenga mwita w'ikirenga kuko ni umuhamagaro w'abazazamurwa hariho bene data basinziriye muri Kristo Yesu batapfuye n'abazaba bakiriho bagahindurwa tugasanganira umwami ubwo impanda umwami zavuga abo ni umuhamagaro ukomeye ni umuhamagaro uteye ubwoba ntabwo bapfa bafite urupfu ntibafiteho umugabane abo rero ni abantu bahiriwe turebye nimureba neza mukareba mu byanditswe byera ndashaka kugira ngo mwitegereze neza turebye mu Baroma ibice 10 ibyanditswe byera bitwereka ko byerekana guhamagara umuhamagaro ndagira ngo aho ngaho mwarebe cyane no gutoranywa niho herekana ko mwindatavuze ku bya Esawu na Yakobo ntabwo Yakobo yatoranijwe kubera imirimo yakoze Esawu nawe kuba atarabonye umugabane umwana bitanzeho umucyo avuze ko abana bakiri mu nda nyina Imana yatoranije Yakobo iramukunda Esawu iramwana kandi ngo nawe urakora ikiza cyangwa ikibi ibyo ngo gutoranya k'Uwiteka kube kuri mu bwigenge bw'Imana ni kuvuga ngo iryo jambo naryo nshima Imana ko aritangiranye ariko nkaba nifuza ko twakwihuta kugira ngo turebe ijambo aya magambo atatu nyavugeho hanyuma uko umwami abishima kubw'igihe twaba dufite nabwo dukomeze n'ijambo ryerekeye kwambaza kuko ari ijambo rikomeye cyane kandi ry'ubuhanuzi abantu benshi batabasha no gusobanukirwa bakabyitiranya no gusenga kandi ni ijambo rifite igisobanuro gikomeye mu byanditswe bye ndumva ko twareba tugasoma muri Yesaya ibice turareba mu bice 44 turahera ku murongo wa 28 hanyuma turanakomeza mu bice 45 duhere ku murongo wa mbere hanyuma tugeze ku murongo wa 4 reka dusome mu izina ry'Umwami Yesu Kristo duhere ku murongo wa 28 kandi avuga ibyakura ati n'umushumba wanjye azasoza ibyo shaka byose akavuga ibyo Yerusalemu ati hazubakwa kandi avuga iby'urusengero ati urufatiro rwawe ruzashyirwaho aho ni ibice 44 dukomeze mu bice 45 duhere none ku murongo wa 1 tugeze ku wa 4 ibi ni by'Uwiteka abwira Kuro
uwo yimikishije amavuta ati ni wowe mfashe ukuboko kw'iburyo nkamuneshereza amahanga ari imbere ye kandi nzakinyuza abami kugira ngo mukingurire inzugi kandi n'amarembo azugururwa. Nzakujya imbere ahataringaniye nkaringanize. Nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ivyuma nzabicamo kabiri. Nzaguha ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu biri ahantu hiherereye kugira ngo umenye ko ari nge Uwiteka uguhamagara mu izina ryawe. Ari ngewe Mana ya Israel, kubw'umugaragu wanjye Yakobo Israel natoranije, nguhamagaye mu izina ryawe, nguhaye izina nubwo utigeze kumenya. Imana ishyirwe hejuru. Ndumva ko twabanza tugasenga. Uwiteka Mana ya Abraham, Mana ya Isaka, Mana ya Israel, Mana y'intumwa, Mana y'abahanuzi, Mana yacu, Mana y'urukundo kandi Mana y'imbabazi, Mana wahamagaye, Mana ikomeye bene data, ugahamagara mwene data Frere Branham muri iki gisekuru cya nyuma, ukamuha ubutumwa bwo gutegura umugeni. Ushimwe kandi ushyirwe hejuru mwami. Twongeye kugushima kubw'umurimo ukomeye wakoze. Tugushimiye ko wadukuye Mana ikomeye mu rwijiji. Tugushimiye ko waduhaye ijambo. Tugushimiye ko data wera waduhaye mwami ndetse data wera n'uburyo bwo kugira ngo ribwirizwe kandi ryumvwe. Mana ikomeye dushimiye ko data wera kubw'amahoro ari mu iki gihugu uduhaye uburyo bwo kubasha kubwiriza ubutumwa bwiza. Turasabira abayobozi b'iki gihugu, turasabira Mana ikomeye data wera uyu murimo watangiye kandi ugomba kuzagera ku ntego zawo. Ubwo umucyo mwami uzarasira iki gihugu mwami, tugakomeza kugenda muri wo kugeza ubwo tuzagera mu muzamuko. Turi mu gisekuru cyo kuzamurwa. Turakwinjiza mu izina rya Yesu Kristo, ugendera bera bose abari kurubiteho abo bayibashe kubarengera. Ariko ijambo ryawe umanukire ubwirize kuko ni wowe wenyine ufite kurihishura. Mwami abargize baratsinzwe, abateolojiya ntibarishyiriye, ariko mwami abo washimye ukaribaha kubw'ubuntu bwawe, uyu munsi akanwa karabungutse kugira ngo tubashe kumva mwami inkuru nziza. Warakoze mwami, dusabye dushima kandi imbaza nziza rya Yesu mwami wacu. Amina. Ndagira ngo nkomeze n'ijambo kandi nitangeho umucyo. Ngira ngo dushingiye kuri karaka video mwabonye, murabona ko aka video kerekanaga nyine ari amafoto kerekanaga urusengero kuri cya giceri, katanga umucyo wenda kare mu rundi rurimi abatazabasha kurwumva, ariko nibura mu nshamake nicyo gashaka gusobanura. Ndashaka kugira ngo rero mbereke ko mu by'ukuri Imana ikintu cyose kibaho kubera impamvu. Niba Imana ishobora gufata ubwami ikabukomeza bukaba ubwami bukomeye ku isi, haba harimo umugambi w'Imana. Ubwo bwami bwa Medi n'Abaperesi bwategekaga ibihugu 120, Kuro akawubera umuyobozi. Imana yari ifite umugambi. Byabaye ngombwa ko Imana itoranya Kuro. Kuro ntiyaranabizi, ariko Imana yamutoranya. Imana kugutoranya kenshi ntabwo ubimenya, ahubwo ubimenya nyuma ubonye icyo Imana ishaka gukoresha. Kuro yamenye ko Imana yamutoranije mu gihe yashyirwaga ku mutima icyifuzo cyo kugira ngo Abisirayeli baramaze imyaka bari bahunze. Murazi ko bari baratwaye ari umunyago abatwari Babuloni, ariko Imana yatanze isezerano inyuze mu kanwa k'abahanuzi, cyane cyane mushatse mwasoma umuhanuzi ndetse Yeremiya niwe wabyerekanye cyane, avuga ko bazamara imyaka 70 mu bunyage i Babuloni. Iyo myaka itarashira Imana ishyiraho, urumva ko bahunze batwawe n'ubwami bw'i Babuloni, ariko ubwami bw'i Babuloni iyo myaka yose ntabwo bayimaze bayobora. Nyuma yaho hajyaho ubwami bwa Medi n'Abaperesi. Mu bwami bw'Abaperesi rero Imana yahamagaye umuntu kubwo bushake bwayo, imusiga umwuka, niko ijambo ritubwiye. Imana imwimikisha amavuta. Ashoboka ko yagiyeho mu buryo abantu bari bateguye, ariko abantu batekereza ko babikoze, ariko harimo umuteguro w'Imana.
nuvuga ngo kuri uwo yaraje koko akora igikorwa gikomeye kuko umwuka w'Imana amujeho amutera gutekereza ku Bisirayeli. Umwuka mwibutsa ko abo bantu ari ubwoko bw'Imana, amwereka ko igihe cyo kugira ngo bajye kubaka Yerusalemu basane inkike bubake n'urusengero kigeze. Icyo gihe byatumye yandika inzandiko, musoma neza muzasanga ko yanditse inzandiko muri Ezra n'ahandi, yandika inzandiko zagiye mu bihugu 120 ku buryo yandikiraga abayobozi baho kugira ngo barekure Abisirayeli n'Abisirayeli bagira ububyutse bwo kubasha gusubira mu gihugu cyabo. Ibyo byose byajyanaga n'umuteguro w'Imana nk'uko Imana yari yabigaragaje. Nuvuga ngo ko gusigwa, ndashaka kuvuga ko umwuka Imana isiga abikoresha ntabwo kenshi ukora rimwe. Ngira ngo ndashaka kubereke ko usibye no mwuka kuro akongera ukagarara mu gisa muri iki gihe cyacu, cyane cyane murabona Amerika nifite ubuyobozi bw'isi, nanone nabyo harimo umuteguro w'Imana. Ngira ngo tuzanabivugaho cyane ko ni ishyanga Uwiteka Imana yatoranije muri iki gihe cyanyuma kugira ngo ubutumwa bwiza naho buzakomoka, kuko nibo bwami twavuga busa n'ubwa nyuma. Nkumva ko aho naho Imana yongeye ku mwuka wa Kuro kongera gusiga undi muntu kugira ngo asoze iyo gahunda yo kongera kubakisha Yerusalemu. Cyangwa igikorwa yakoze nicyo kongera gutanga Yerusalemu yari yagabanyijwemo kabiri. Muzi ko igihe Abisirayeli bagarukaga mu gihugu, mubona ko nk'uko nabivuze bamaze imyaka 1478 mu gihe bagarukaga bari bafashe ndetse ubutaka bwose, ariko oni ishyiraho uburyo bwo kugira ngo amahoro aboneke. Bagabanya Yerusalemu kabiri, igice cy'iburasirazuba bagiha nk'uko nabivuze bagiha Abanyapalestine, icy'iburengerazuba bagiha Abisirayeli. Ibyo kandi igice cy'iburasirazuba nicyo cyarimo amasezerano yose y'Imana. Satani asa n'utwaye umugabane ukomeye, ariko umugambi w'Imana wari wo kugira ngo Yerusalemu izasubizwe nanone mu biganza bya Israeli nk'uko nabivuze mu kibuga cy'ubushize. Numva ko uwo murimo Imana yakoresheje Trump ntaho utandukaniye n'umurimo Imana yakoresheje Kuro mu gihe kandi imbaraga yari yabahaye no gukomera byaratuka ku Uwiteka. Nakwavuze ko abanzi bazamurwanya, Uwiteka ari uzamuha imbere, uzamurwanira, uzakinyuruza abamurwanya. Ngira ngo nimusome ijambo riri clair yasobanuka, ariko ndashaka kugira ngo none sobanuke iyo mwuka w'Imana ikoresha ku bakozi b'Imana. Reka duhere ku mwuka wa Mose. Mwuka wa Mose murazi ko nawe uragaruka, murazi ko mwuka Imana asize Moise. Mose niwe uravuze ati Uwiteka azahagurutsa umuhanuzi umeze nkanjye muri Israeli. Icyo gihe utazamwumvira wese azakurwa mu bwoko. Igihe kirageze Imana isoza iryo jambo. Abisirayeli n'uyu munsi baracyategereje Mesiya, ariko twebwe turizera ko Mesiya yaje, turizera ko agakiza k'isi kabonetse, turizera ko igitambo cyari cyarateguwe cyagaragaye. Nuvuga ngo icyo nshaka kuvuga cyane aho ngaho nderekana ko uwo mwuka wa Mose wagarutse, uraza umwami awugarura, mwami Imana awugarura none kuri Yesu, arasigwa, asigwa umwuka. Nimuza kureba neza, nimuza gusoma mu bice 10, mu bice 10 aho Petero yafashe ijambo kwa Korneliyo, yerekanye ko Imana asize umwuka, isiga umwuka Yesu wo gukora umwana, kuko Imana ari kumwe nawe, agira imbaraga zidasanzwe, akora ibikomeye. Ni nako bategereje, nzabereka kwa video Abisirayeli uburyo bategereje Mesiya. Bamutegereje nk'umuntu uzakora ibitangaza, uzaba ukomeye, uzabaha kunesha amahanga yose, uzaha Israeli gukomera. Nuko nguko baramutegereje, bazi ko ubwami bwe buzaba hejuru y'ubwami bw'isi bwose. Kandi n'uyu munsi niko tuzi ubwami bwe mu buryo bw'umwuka buri hejuru y'ubundi bwami. Nuvuga ngo uwo mwuka murabona ko agarutse kuri Yesu. Nanone uwo mwuka wa Mose
wongeye uzagaruka nanone nyuma y'uko itorero ribaje kuzamurwa mu kugenderwa kwa Israel. N'uyu munsi abisirayeli bazi ko Mesiya azaboneka, baranamwitegura. Ndumva ko ubwo ndabereka ko hari umwuka witeka akoresha kandi akagenda agaruka kubw'umugambi agiye kumukoresha. Reka tuvuge ku mwuka wa Eliya. Urabona ko na Eliya, umwuka wa Eliya ni umwuka ukomeye, nabo Imana nabwo ntiyukoresha rimwe. Murazi ko Imana asize Eliya w'Itishubi imusiga umwuka ukomeye. Eliya cyari igihe gikomeye kijya gusa n'iki ngiki, cyari igihe nimuza kureba cyari igihe cya Yezebeli wari wayobeje Abisirayeli, ariko Imana yagurutse umuhanuzi kugira ngo abashe guhangana n'umwuka ukomeye wa Yezebeli. Uwo mwuka nanone Imana yashimye ko ukomeza kuri Elisa, kandi Imana imuha imigabane ibiri, uko igenda iwukoresha niko igenda iwongera. Yamuhaye imigabane ibiri kuromoka. Umwuka urakora, ukora ibikomeye. Nanone wa mwuka wa Eliya yongeye gukoresha nanone kuri Yohana Umubatiza. Mwazi ko Yohana Umubatiza nawe yabaye niwe wa nyuma mu bahanuzi ba Israel, nubwo Yesu nawe yaje asana kuko nk'umwana w'umuntu nawe ni nk'umuhanuzi, ariko ari hejuru y'abahanuzi. Niko navuze, ni ukuvuga ngo ibyahanuwe byose byagomba gusohora muri we, ariko nk'umuhanuzi w'umuntu. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo mubabyawe n'umugore wose ntawe uhwanye na Yohana. Ni ukuvuga ngo uwo mwuka Imana iwusiga Yohana, usiga Yohana, umwuka wa Eliya Imana iwusiga Yohana. Yohana yarahanganye n'igisekuru gikomeye, sekuru cy'urudubi, ndaza kubivugaho, sekuru cy'ijambo ryabuze, ariko umwami amuha kongera kugarura imitima y'Abisirayeli kugira ngo ayitegure izabashe kumva umwami, kuko yari yaje kugira ngo atunganye inzira z'Uwiteka, agorora inzira ze. Umwuka wa Eliya ukora kuri Yohana. Nanone umwuka wa Eliya mu isekuru, mu gusoza umurimo mu banyamahanga, Imana yasizeranije ko nanone mbere yuko umunsi ukomeye w'Iteka usohora, Imana nanone hazaboneka umwuka wa Eliya. Umwuka wa Eliya igihe kizaba gikomeye nk'icyo turi mu ngubu, akagarura imitima y'abana, akagarura imitima y'abana, akayigarura kuyabase, akayigarura kuyabase. Nanone ni ijambo rikomeye kuko ni ijambo ryo kwizerwa. Dusomye muri Malaki kane, hari izindi bintu ushobora gusanga ari 3 ibice 3, ariko Malaki kane musome neza mwitonde, musanga hari isezerano rikomeye uyu munsi nabyo ryasohoye, rigaragaza ko hari umwuka wa Eliya. Umwuka wa Eliya uzongera kuboneka ku muntu, nanone ikamukoresha mu bihe bikomeye nk'ibyo ngibyo kugira ngo agarure abana b'Imana, kugira ngo babashe kumva Imana. Ubwo nerekanaga umwuka uburyo ushobora kuza ukakora rimwe, ukora kabiri, ukora gatatu. Nanone uwo mwuka wa Eliya nanone uzagaruka, kuko niko ibyanditswe bitubwira. N'ubu muri Israel bategereje Eliya. Hari umuntu watubwiraga, ni mwene data, watubwiraga ko ageze muri Israel asanze ko mu nzu y'Umwisirayeli wese nyakuri, ntabwo Abisirayeli bose ariko bafite umutima, ariko majorite benshi mu mazu yabo bafitemo intebe iticagwamo n'umuntu. Ati iyo ntebe yagenewe Eliya, baramwiteguye, bazi ko Eliya azongera akaboneka. Nuvuga ngo ni umwuka ukoze mu bihe bitandukanye. Niyo mpamvu nababwira ko umwuka wa Kuro nawo ni umwuka wakoze, urumva wakoze ukoranyira na Kuro, wongera gukorana na Trump mu gihe cyacu. Si ibintu tuvuga ngo twashakishije cyangwa ahubwo ni ibyanditswe bye. Nanone hari n'imyuka atari na mwiza ukomoka kuri Satani, nawo ubona ugenda ugaruka. Murazi ko hari umwuka wa Balamu. Umwuka wa Balamu wari umwuka, Balamu yari umuhanuzi w'Imana, ariko agurisha impano ye, ayigurisha ibiguzi, ayigurisha ubutunzi. Uwo mwuka n'uyu munsi uravugwa mu byanditswe byera, ni muri mu byahishuwe uravugwa. Umwuka wa Balamu. Hari umwuka wa Kayini. Umwuka wa Kayini, Kayini yarasengaga, nawe yarasengaga, ariko aza gutamba igitambo n'icyemerwa. Nubwo atari umwana w'Imana, ntabwo yari yakomotse mu rubyaro rw'Imana, ariko nawe yari yihaye gusenga kandi atari mu rubyaro rw'Imana. Mu gihe yatangaga igitambo cye nticyashimwe, kuko ntabwo yishyurwa yagize.
kuko kudashimwa ku gitambo cye habaye ishyari, agira ishyari rya murumuna we, kuko igitambo cya Abeli cyemewe aramwica. Uwo ni umwuka nawo nanone avuga ngo uzagaragara mu bakozi b'Imana mu bihe bya nyuma, kuko bazagira ishyari by'abantu Imana ikoresha by'ukuri. Nibatamba igitambo nticyemerwe bazagira ishyari, ndetse hazaboneka abera bose bagiye bicwa, abakozi b'Imana bose bagiye bicwa. Nicyo cyatumye bapfa. Nimureba Yesu yanavuze ati Jerusalemu Jerusalemu wica abahanuzi. Nuvuga ngo uwo mwuka wa Kayini wakomeje kuboneka, kandi n'uyu munsi uravuye ijambo ry'Imana twakuriho. Nanone hari undi mwuka muza kureba, hari umwuka wa korana Satani, nawo ni umwuka wo kwigomeka ku bukozi nyakuri. Ubukozi nyakuri bukora bigaragara ko bukora, Uwiteka bihamiriza, Uwiteka yatanze ibimenyetso bigaragara byerekana ko Mose yatumwe, ku buryo nta mpaka zakabayeho. Ariko umwuka wa korana Satani watumye bigomeka ku bukozi bw'Imana bwagaragara bwahamirijwe. N'uyu munsi niko biri, uwo mwuka nanone urakora. Ngo ndavuga kuri iyo myuka, tureba nanone ijambo nanone ryerekana ko ngira ngo narimo nsobanura ibyerekeye ku. Reka nkomeze nanone ntange umucyo ku byerekeye ko twasohotse muri Babiloni. Twasohotse muri Babiloni ku bw'ubuntu bw'Imana. Babiloni ni iki? Ituza kureba neza turasanga ko Babiloni nitura mu byanditswe byera turasanga ko Babiloni ubwayo igisobanuro cyayo n'urwijiji, ni confusion, urwijiji cyangwa mu kinyarwanda cyumvikana gisobanutse n'urudubi. Nuvuga ngo turebye mu byanditswe byera, ndashaka gufata igishushanyo, kuko Bibiliya igenda igira ibishushanyo byerekana, ukaba wasanga ikintu hano mu itangiriro cyangwa ukagisanga mu kuva, ariko ukaza gusanga gishushanya ibyo mu gihe runaka. Nibyo bita tipe, ibishushanyo. Nuvuga ngo tugiye kureba dusanga ko turebye Babiloni, turebye mu gihe cya Yesu, reka turebe uko byari bihagaze mbega Yesu aza, kuko ijambo ryatetse nk'uko byari bimeze mu gihe cy'umwana w'umuntu, ni nako bizamera umwana w'umuntu muri Israel, niko bizamera mu gihe cy'umwana w'umuntu, mu minsi y'umwana w'umuntu ku banyamahanga. Ndashaka kugira ngo abantu twitonde. Nuvuga ngo mu minsi y'umwana w'umuntu, mu gihe Imana yazanaga ijambo ry'ukuri muri Israel, byari bimeze bite? Byari urudubi. Muri Israel hari amadini atandukanye. Muri Israel hari idini ry'Abafarisayo, ryari idini rikomeye rifite abayoboke benshi. Hari idini ry'Abasadukayo, ryari idini rikomeye rifite abayoboke benshi. Hari idini ry'Abaherodiya, ryari idini riraho naryo rifite abayoboke. Hari Abazeloti, hari amadini. Nimureba neza n'ibyanditswe byera bitwereka ko muri icyo gihe nanone hari abandi bantu badukaga, ibyo bita ngo ni amadini yaduka, amadini majyajya. Dusome nimureba neza byakozwe n'umwe bice bitanu, tukareba aho intumwa zari zigiye zashyizwe muri gereza bagiye kuzicira urubanza. Ariko umugabo witwa Gamariyeli yarahagurutse ngo baheze intumwa, noneho arahagarara hagati y'abatambyi bari bari aho ngaho bagiye gufata umwanzuro ku ntumwa. Ariko aravuga ati ariko twakwitonze kurwanya abantu, ko muzi neza ko mbere y'uko Yesu aza ko hari n'abandi bantu badutse. Turasanga Teuda ko yadutse akaza akagomesha abantu, akagira abigishwa benshi bagera muri za magana muri Israel, kugira abigishwa nka 500, kandi hari amatora yakomeye, byari ibintu bikomeye. Atunguwo akicwa, abaramukurikiye bose bakayoyoka, ko hadutse Yuda nawe urumva n'amadini yayadukaga, asanga nanone amadini akomeye cyane. Ariko ibyo bintu byagutuye byabaye ngombwa ko Imana izana ijwi ritandukanye n'andi majwi.
ijwi ry'urangura mu butayu. Imana ihamagara Yohana ntabwo yagiye mu murwa, ntabwo yagiye i Yerusalemu, ntabwo yagiye mu midugudu yari ikomeye. Yohana yaragiye ajya kuri Yorodani, ajya ku ruzi rwa Yorodani. Agiyeyo atangira kwigisha. Yari umuntu usuzuguwe, yari umuntu nimureba ubuzima bwe, niyo mpamvu Bibiliya yerekanye ubuzima bwe n'ubuzima bw'umukozi w'Imana bikwiye kuvugwaho kugira ngo bigaragare ko yahamagawe. Ari umuntu wigeze kuvuga ati ariko ni gute abantu bavuga ubuzima bwa Branham, ni gute abantu bavuga, ariko nanone nitureba neza usanga kuvuga ku buzima bw'umukozi w'Imana nabyo ni ijambo ry'Imana, kuko ibyanditswe byera bitwereka ubuzima bwa Yohana, bitwereka n'ibyo yaryaga. Umwami yabivuzeho n'imyambaro ye, umwami yabivuzeho uko yari ariho, kugira ngo tumenye ko uko ari we. Nuvuga ngo hari abantu basubiye mu byanditswe byera, bareba uburyo Yesaya yamuhanuye ko ari ijwi ry'urangurura mu butayu. Abantu bose bamusanzeyo ntabwo bari bashingiye ko akomeye, ntibarebaga ko afite insengero zikomeye, ntibarebaga ko afite abayoboke benshi, ahubwo barebye ijambo yari afite, basanga ni ijambo rijyana n'igihe. Bamusanze kuri Yorodani, ndetse abantu dukora iki, abasirikare bati dukora iki, umuntu wese dukora iki, niki twakora kugira ngo tunezeze Imana. Atanga inama, yatangaga inama zijyana n'ijambo ry'icyo gihe, ariko ikintu yari afite yigishaga gikomeye nuko yavugaga ati doctrine ye yarigishaga ngo ni mwihane kuko ubwami bw'Imana ubegerejwe buri bugufi. Kandi kugira ngo iyo nyigisho igira imbaraga, yari afite n'umubatizo. Muri doctrine ye harimo n'umubatizo, umubatizo wa Yohana wo kwihana. Umuntu wese wizeye ubutumwa yabwirizaga, ubwakiriye ubwemeye wese yabashaga kujya gute, yarabatizwaga akagenda akibizwa mu mazi. Nta kindi kintu yavugaga, ahubwo yabibizaga mu mazi, ategura umubatizo wagombaga kuzahishurwa kuri Pentecote. Ndumva ko ndarekana ko aho iki gihe cyari igihe cy'urudubi, ariko umwami yohereza ijambo. Yesu Kristo nawe aragaragara. Murazi ko nimureba mu byanditswe byera muzasanga ko nyina wa Yesu Mariya yahuye na Elizabeth. Bahuye bose bafite inda, nuvuga ngo abo bana bari mu kigero kimwe. Nuvuga ngo mu gihe Yohana yabwirizaga na Yesu yarahari, bari abantu basa n'abangana. Ariko kugira ngo ministeri Yesu ikore, byabaye ngombwa ko ministeri ya Yohana ibanza gukurwaho. Nimusoma neza muri Matayo ibice 4, muzasanga ko byabaye ngombwa ko Yesu yumvise ko Yohana yafashwe ari mukava i Nazareti, amenya ko igihe cyo gukora ko kigeze, ava i Nazareti ajya gutura, nk'uko nabivuze, aragenda yimuka i Nazareti, aragenda ajya gutura umudugudu w'abanyamahanga, aragenda atura. Niyo mpamvu mubona ko Kapernaum gituma Yesu yicira ku Rwanda, nuko Kapernaum yagize amahirwe yo kugira ngo ubutumwa buyigereho mbere y'abantu. Kapernaum uzabona ishyano. Iyi byavugiwe muri wowe, ibyakorewe muri iyo bitangazo byakorewe muri iyo bisa gukorerwa i Sodomu n'i Gomora, bajyaga kwihana. Aho niho Yesu yatangiriye ministeri ye. Aza mu gihe cy'urudubi, igihe cya confusion, igihe abasenga ari benshi, igihe abafarisayo, abasadukayo, abaherodiya, amadini atandukanye yadutse. Ariko nanone ijambo ry'Imana riza muri iyo confusion, ariko abana b'Imana bumvijwe bararikurikira. Nubwo navuze ko hari abakurikiye Yesu, twabivuze, hari abaje bamukurikiye kubw'ibitangaza yakoraga. N'amava avuga ati icyanzanya kwegeze ku ijambo, ati cyatumye mumurikira n'imigati mwari, byari ibihumbi n'ibihumbi, habaraga ibihumbi byinshi. Nimureba habaraga ati n'ibihumbi 5 abagabo, abahaza abantu, ariko tutabaza abagore n'abantu, nuko abagore n'abantu bakunda kubesha, byabaga ari ibihumbi byinshi, kandi babara ibihumbi 7. Bari abantu benshi. Ariko icyo nshaka kuvuga, nderekana ko abo bamukurikiye hari abandi bamukurikiye nyakuri, n'abafarisayo n'abasadukayo bamukurikiraga badafite intego yo kugira ngo bumve icyo avuga, ahubwo bashaka kugira ngo mutegere ku magambo y'ibyo avuga. Abo nabo barabonetse,
urubanza nabo rubariho. Murabona ko nanone hari n'abandi bamukurikiye kuko abana iryo jwi baragize, iryo jwi bakumva ni niryo mu gihe cy'urudubi, bakumva rwose iryo jwi ni iryangombwa. Niko bimeze n'uyu munsi. Uyu munsi nanone ni iminsi isa n'iminsi y'umwana w'umuntu muri Israel. Turi mu minsi y'umwana w'umuntu mu banyamahanga. Ibyo bihe bigomba kuba bisa neza. Ni igihe cy'urudubi, ni igihe nimuza kureba, ni igihe cy'ibintu ku buryo uzamenya ukuri birago. Igihe abantu bakora ibitangaza, igihe abantu basura bapfuye, igihe amadini akabarika ari mu bihumbi n'ibihumbi. Ariko muri urwo rudubi hari ijwi ryoherejwe, hari ijwi rigarura abana b'Imana. Ariko ribagarura kuki? Ribagarura ku byanditswe byera. Ribagarura kuki? Ku byanditswe byera. Mu gihe cy'urudubi habonetse Yohana, haboneka umwuka wa Eliya, ugarura abana b'Imana kugira ngo bazabashe kwakira umwana. Nanone mu gihe cy'urudubi nk'iki ngiki Imana yohereje umwuka wa Eliya. Niyo mpamvu tuvuga Frebena, ntabwo nk'Data Branham iyo tumuvuga ntabwo dufite isoni. Hari abantu bavuga ko Branham uvuga ni muntu ki, ariko bavuga Paulo ntibamugiraho ikibazo. Bavuga reka mvuge abantu muzi mu mugambi agakiza, iyo tuvuze tukavuga Luther, abantu bagira ikibazo bazi ko Luther ariwe wazanye reforme, ariwe watangiye ubugorozi. Abantu ntabwo bagira ikibazo mu Luther, izina rye ryumvikana neza. Ariko muri iki gihe tuvuze Frere Branham wahamagawe mu muteguro w'Imana, Imana ikamuha ubutumwa, kuko ni ibintu byabaye abantu bareba. Inkingi y'igicuro kiramanuka, yumva ijwi, ariko Uwiteka aramanuka arambwira ngo ubutumwa nguhaye nibwo buzategura kuza kwa kabiri kwanjye. Nuvuga ngo ibyo kubibwira abantu uyu munsi babasikandarize, bagira ikibazo, bazanyemo Branham kandi bazanye Bibiliya, kandi nanone ari muri Bibiliya kuko Malaki 4 ni igice kiri aho ngaho. Ubajije umuntu wese wamuze ngo ese Eliya uvugwa aho ngaha uzagarura imitima y'abana kuyabase ninde ari he? Nta wakwibaza icyo kibazo. Ariko umwami ashimwe cyane Yesu Kristo kubera ko yaduhaye kumenya mu gihe cy'urudubi nk'iki. Abantu bakora ibitangaza, abantu basura bapfuye, abantu bayobeje abantu. Ndetse murabona ko njya muri leta ifite ikibazo uyu munsi. Murumva abantu bajya bafatira ahantu runaka bagiye gusengera ahantu ukwiriye, abantu bishije inzara ngo barashaka umwami, abantu bateranya abandi ngo bahanuye. Umuntu akavuga ati nahanuye ko wowe waruze runaka. Ntabwo Imana igiteranya abantu. Muri urwo rudubi hari ijwi ry'umwami, ariko iryo jwi rizumva n'abana b'Imana gusa. Kuko Imana no mu gihe cy'umwana w'umuntu muri Israel ababasha kumva iryo jwi, bakumva irya Yohana, hanyuma bakumva n'iry'umwami. Abo n'abateguwe, abaryumviye bakaryumvira, n'abateguwe. Nagira ngo mbabwire ko Imana yadukuye muri Babiloni, yadukuye mu rwijiji, yadukuye mu rudubi. Imana iduha ijambo ryayo. Ibyo dukora kuva mu rudubi n'urwijiji nta kindi bisobanura. Nuko ibyo ubwiriza, nuko ibyo ukora, nuko ikintu cyose wabasha gukora ugomba kureba ku byanditswe byera, ugomba kureba ku byanditswe byera. Kuko iyo ushingiye ku byanditswe byera nuvuga ngo ubaravuye mu rudubi. Yango aho ngaho we are proud. Ntabwo dufite isoni zo kuvuga ko uyu munsi umwami yatugaruye kuri Bibiliya, atugarura ku ijambo rye. Ibyo dukora byaba umubatizo, byaba kujya ku meza, byaba ibyiringirwa byose, byaba doctrine, nta doctrine dufite idashingiye ku byanditswe. Nuvuga ngo ibyo Paulo byose yabwirije, ibyo Paulo yagaragaje mu nzandiko ze, nibyo twizera. Please, nibyo twizera iby'Imana yahaye Paulo nka doctrine. Nanone twizera iby'Imana yishuye ikabishura. Murazi ko intumwa zabayeho, ariko zigeraho ziricwa. Ariko isezerano rikomeye ryari kuri Yohana. Nuvuga ngo
ibindi twizera hari ibyo twizera na Pawulo atamenye, nabyo mujye mubisobanukirwa neza. Hari ibyo twizera Pawulo atamenye, hari ibyo twizera Jacob atamenye, hari ibyo twizera izindi ntumwa zitamenye, kubera ko Yohana yari yarindiwe kuzabona umunsi w'umwami, kandi Imana irindi isezerano ryayo. Intumwa zindi zaragiye ziricwa, ariko bagiye kwica Yohana kuko Imana ntagiye kwemera ko isezerano ryayo rizimira. Yohana bagerageje kumwe, baramukaranga mu mavuta, baragerageza, urumva mu rupfu abandi Petero bamuhambye igicuri, aravuga ati mwimba nk'umwami wanjye mubambe igicuri, n'abandi bagiye babica. Igihe cyabo cyageze bigasohora, ariko igihe kitaragera ntabwo umukozi w'Imana yapfa. Umukozi w'Imana yava mu mubiri, bivuga umukozi w'Imana agenda igihe kigeze. Byabaye ngombwa ko Yohana kubera inshingano yari afite ikomeye cyane yo kuzahabwa igitabo cy'ibyahishuwe, aricyo gitabo cy'umugeni. Uyu munsi amadini menshi ahunga nicyo gitabo kirimo amabanga yose y'umugeni. Bivuga ngo mu byo twizera, turizera doctrine fondamentale, inyigisho shingiro ishingiye ku byo Pawulo yigishije, nk'uko yavuze ngo mu bice nimurebe mu Bakorinto ibice 3 ngo nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge, abandi bose bazaza bakubakaho. Nuvuga ngo umuntu wubaka ku birenze ibyo ku bitandukanye n'ibyo Pawulo yigishije, doctrine ukaza n'indi, ubwo bahabanye n'ubushake bw'Imana. Ndabasobanura neza babwira ngo twavuye mu rudobi kubera umuteguro w'Imana, kuko mu minsi y'umwana w'umuntu muri Israel byabaye ngombwa ko Imana ikura abana b'imbayo mu rudobi. Nanone mu minsi y'umwana w'umuntu, iyo yo ni inyigisho tuzabavuga, umwana w'umuntu bango Kristo yongeye kwiyereka abanyamahanga. Muri iki gihe cyo kwiyereka abanyamahanga, nanone byabaye ngombwa Imana ikura abana bayo mu rudobi. Igihe abantu bari ibitangaza gusa ntibari ijambo ry'Imana, umuntu yakoze ibitangaza, runaka yakoze ibitangaza, yasengeye abarwayi, ibyo bakumva ni ikintu gikomeye. Ariko ikintu gikomeye ni ijambo ry'Imana, Imana dukuye mu rudobi. Ndumva ko reka tuvuge ku yindi ngingo, nanone ingingo ikomeye. Birashoboka ko uyu munsi tangira rira jambo rikomeye cyane ryo kwambaza, nkaba nagarutse ko amagambo nanone uko ari atatu, nayo yari ingenzi kuyavugaho, kuko hari abantu benshi bayibajije ko wavuze ko Trump mumfashe nkande, mumfashe nkakuro gute, ese mwavuye muri Babyloni, bisobanura iki? Mwigize abandi bantu, ariko bifite igisobanuro gikomeye. Twe ntitureba ibitangaza byakozwe bikomeye, ntitureba abakomeje. Murazi ko abantu barimo baragenda bakavina bakagibuna kubashaka Imana bayishakira, ariko reka mbabwire, Yesu yaravuze ngo jya mu cyumba cyawe wiherere, usenge, wambaze, uhamagara Imana yawe. Ibyo ni ibintu twizera twebwe, simo kugenda mu muntu ajya gushakira Imana mu misozi n'ahantu kure cyane. Nubwo kwiherera ari ngombwa, dushobora kwiherera dushaka umwami, ariko ntabwo bivuga ngo abantu nibavinaha, nibagiye kwica gahunda, nibavuze bati abantu nyamuneka nimwirinde, dore hari uburwayi, umuntu yice gahunda ngo arakorera Imana, kuko Imana ikorerwa muri gahunda. Kugira ngo uburyo twatangiye kwibwiriza ubutumwa ni uburyo twari dusanzwe dukora musajya, ariko ubu ngubu kubera kubahiriza gahunda, kandi ntabwo abantu benshi ni ukumvira leta, oya, ahubwo ni ukujya gute, ni gahunda. Ntabwo ari ukuvuga ngo twumvire leta, kuko leta yo ni inshingano y'umuturage wese akumvira leta, noneho uwizera we akarenza abandi kumvira abayobozi, kuko ni ijambo ry'Imana. Ariko none ni ikintu cyumvikana, ariko uzasanga abantu babafatiye mu mazu baraho bishe gahunda, kandi bumva ko bakorera Imana, kuko bakorera Imana nyuma y'ubushake bw'Imana. Nuvuga ngo ibyo ngibyo najya ngo mbereke ko Imana yadukuye mu rudubi. Nongere mbisubiremo, Imana yadukuye mu rudubi kubera ko ni igihe cy'amadini menshi ararenga ibihumbi, ubu ngubu 200, ni igihe abantu ndetse
ntekereza ko ejo bundi bavuze ijambo rikomeye cyane minisitiri avuga twabatekerezaga nk'abantu twumvaga muri abantu bo kubahwa avuga amadi twumvaga muri abantu bo kubahwa twumvaga turi abantu ndetse twumva twabafata nk'abantu ariko tugiye kureba dusanga ko kubera amahane kubera indwano kubera abantu bapfa inzego kubera ibintu bitandukanye dusanga muri abantu kimwe n'abandi mukwiriye kuyoborwa n'itegeko ry'abantu kubera ko icyizere ibyo ni ibintu bikomeye ariko muri urwo rudubi harimo n'ijambo ry'Imana bagomba kumenya n'abayobozi bagomba kumenya ko hari ijambo ry'Imana ry'ukuri hari ijambo ry'Imana ry'ukuri Imana y'ishuye kuko ngira ngo tusakore ibyanditswe bya tuza ko mu gihe nk'iki ngiki n'ijwi rirangurura n'ijwi ryumvikana ugiye ku mbuga wasanga ubutumwa bwatanzwe nta muntu azacibwa urubanza bose burahari ugiye ku mbuga nkoranyambaga usanga ko ubwo butumwa burahari muri kiriya birasaba ko umuntu wese areba uburyo Imana yamuyobora nk'uko yewe abana b'Imana bakajya kumva Yohana nanone birasaba ko Imana yakuyobora igakora ku mutima wawe ntiwicare ngo wumve ngo ni mu Bafarisayo ni mu Basadukayo ni idini ryacu gerageza no kumanuka ujye kuri Yorodani urebe itandukaniro diferanse yatekereza ko Imana bamugisha ntabwo ari ukwishyira hejuru ahubwo ni ubutumwa Imana yishuye mu gihe cyacu ndumva ko Imana yadukuye muri Babiloni nanone ndumva ko twavuga nanone ku ijambo ry'uburyo Imana nanone ni ijambo rya gatatu nababwiye ibyakuro ko mutanzeho umucyo wumvikana nanone ku Imana yadukuye i Babiloni nabyo numva ko byumvikana noneho ndashaka kuvuga ku ijambo noneho naryo navuzeho ry'uko tutarabarokore nabyo ndashaka kugira ngo tubikore dushingiye ku ijambo ry'Imana ndumva ko nabyo ntabwo ari ibintu byo kwiyemera cyangwa se ngo twishyire mu mwanya utariwo ahubwo ndashaka kugira ngo iryo jambo naryo turishyire mu mwanya waryo kugira ngo uzajye umenya icyo wiyita kandi umenye igisobanuro cyayo umenye naho iryo jambo ryakomotse niyo mpamvu navuze iryo jambo nkumva ko ubwo tugiye gukomeza dusoma ibyanditswe byera ndashaka kugira ngo mwitonde kuri ibyanditswe byera ndashaka kugira ngo nanone dufate Bibiliya zacu ndashaka kugira ngo nsomeshe amagambo nanone ya Bibiliya ari budufashe kugira ngo dukomeze reka duhere noneho ndashaka kugira ngo duhere mu byakozwe n'intumwa turebe mu bice 10 turahera mu bice 10 nanone nubwo turi bugaruke mu bice 2 kuko niho itangiriro ry'itorero kuko ijambo itorero rifite igisobanuro abantu bagomba no kwimenya mu butumwa tuzi ko ubutumwa bwahishuye n'isobanuro z'ijambo itorero ni abantu basohotse ndagira ngo kandi ibyo mvuga nabyo ntabwo ari ibintu tuvuga ngo byahishuwe n'umuntu runaka ahubwo ni ibyanditswe byera kuko ijambo itorero ni musomo mu Bibiliya ryakoreshejwe bwa mbere ryakoreshejwe ku Bisirayeli bava mu Misiri basubira i Kanani iryo ryari itorero kubera iki ryari itorero nuko bari abantu bahamagariye gusohoka ariko Uwiteka Imana iri muri hagati yabo ubuturo bw'Imana buri hagati yabo mu gusohoka kwabo tuzareba ko harimo ubwiru bukomeye n'inkomeza nzabereka ko harimo ubwiru bukomeye nuvuga ngo itorero ni ijambo rivuga abasohotse abantu bahawe babonye ubutumwa basohora ubwo Abisirayeli babonye ubutumwa bwa Mose basohora bajyana i Kanani gusohoka kwa kabiri kwabaye Abisirayeli nanone bahabwa ubutumwa bubasohora mu rudubi mu gihe cyabo mu gihe cy'umwana w'umuntu icyo gihe nabwo haboneka itorero uyu munsi ku banyamahanga natwe duhabwa ubutumwa budukura mu rudubi mu bisobanukirwe neza nanone bujya butujyana mu bwami bw'Imana niyo mpamvu gusohoka kwacu guhuye neza no gusohoka kabiri twebwe turi mu gusohoka kwa gatatu
so kwa gatatu ku banyamahanga turava mu rudubi tujya mu bwami bw'Imana. Gusohoka kwa kabiri nanone abisirayeli basohokaga mu ki basohokaga mu madini yabo n'imihango nabo bajya mu bwami bw'Imana. Nanone byasabye ko haboneka umwuka wa Mose, umwuka wari kuri Mose wongeye gusohora abisirayeli. Imana ibamugisha ruva ko nanone tujye kureba kuki tutari iryo jambo ry'uburoko tutaraborokore. Ntabwo nashatse kugira ngo nirekane nk'undi muntu, ahubwo ni kugira ngo duhagarare ku byanditswe bye. Ngira ngo nimureba neza murasanga, reka turebe mu byakozwe n'intumwa ibice 10, duhere ku murongo wa mbere. Hariho umuntu w'i Kayisariya witwaga Korneliyo, umutware utwara umutwe w'abasirikare wo mu ngabo zitwaga Italiyana. Yari umuntu w'umunyedini wuhanaga Imana nawo mu rugo rwe bose, wagiraga abantu ubuntu bwinshi, agasenga Imana ubudatuza. Reka wenda garukira, nashatse kugira ngo ngaragaze uyu mwene data Korneliyo, kugira ngo mvuge kujya jambo. None dusome nanone mu byakozwe n'intumwa ibice 2, turebe nanone nimureba abantu bari Yerusalemu, abantu bari Yerusalemu. Nekereza ko ni ijambo turi tunarisoma nyamurarizi. Abantu bari Yerusalemu bari abantu baturutse imihanda yose, baje mu munsi mukuru wa Pentecote, wari umunsi ukomeye. Abantu baturutse mu bihugu byose, ntabwo bari abanyamahanga nk'uko abantu bitekereza, bari Abisirayeli ariko baba mu mahanga hirya no hino. Nanone nta handi byashoboraga kubera, ntibashobora gukora umunsi mu bihugu byabo bari barimo, ahubwo byabasabwaga ko bajya i Yerusalemu. Niho Imana yaravuze, niho ubuturo bw'Imana bwari buri. Uvuga ngo kwambaza no guhamagara Imana kose kwagomba gukorerwa aho ngaho. Ni ukuvuga ngo aho ngaho rero byabaye ngombwa ko abantu bari baturutse imihanda yose, bari abantu niko ritubwiye ngo bari abanyedini. Birakiye Rwanda bavuga ngo bari abanyedini. Hano kuri Korneliyo ijambo ratubwiye ngo yari umunyedini. Mu birezi z'indimi ntabwo ari abanyedini, ahubwo mu zindi ndimi tubwiye ko baba izo ntumwa 12. Tujye kureba izo ntumwa turasanga ko bari bagize amahirwe mu kimwe cyo hejuru cyo guhabwa umwuka wera. Hari n'abandi bihumbi n'ibihumbi biteraniye i Yerusalemu, ariko byabaye ngombwa ko abo bantu baje i Yerusalemu kujambo rero ngo bari abanyedini. Mu bice 10 akabaho Korneliyo yari umunyedini. Mu ndimi z'abahanga, mu ndimi tureba, reka dufate indimi zumvikana ngira ngo zisa n'izizwi muri akarere kacu. Hari ururimi duba turimo rw'igiswahili. Nusoma mu Bibiliya y'Igiswahili bakoresha ijambo baravuga ngo watu walikuwa wataua. Bari abantu b'abakiranutsi, bari abantu batagira inenge, bari abantu ntacyo wabareka. Nitureba Korneliyo ibyanditswe biramutanze uko yagaragaraga, yigaragaje ifoto ye. Yari umunyedini, nanone alikuwa mtaua. Yari umuntu w'umukiranutsi, akagira neza, akagira ubuntu ku bantu bose, akanasenga ubudatuza. Ngira ngo turebye nta kindi yaba akeneye. Umuntu umeze atyo, umuntu usukiranuka, umuntu se mutaua, mu Gifaransa baravuga ngo ils étaient les hommes pieux. Aho ni mu bice 2. Noneho ugiye urebye kwikore il était un homme pieux, yari umuntu w'umukiranutsi. Mu Cyongereza batubwira he was a devout man. Yari devout man, devout man, deeply religious. Yari umuntu mu by'ukuri ibyo yakiriye abyizera abigendamo. Kandi muzi ko Korneliyo yari umuntu wayobotse idini y'Abayuda. Yari umuntu udafite amategeko yose ayashyira mu bikorwa. Ari umuntu ubahiriza isaha yo gusenga. Isaha saa 9 ntiyamucagaho, buri gihe akaba ari imbere y'Imana. Mu by'ukuri mwakumva Korneliyo yari muntu ki?
ese bari abantu bari baje Jerusalemu bari abantu bakiranutsi bari abantu watawuwa devout men bari resome pied aho bantu tugiye kureba bari bakeneye ikiko ugiye kureba wasanga ko bari bujuje ibyangombwa ariko ndagira ngo babwire bene data bakundwa bari bafite ikintu gikomeye bakeneye bari bakeneye ubutumwa bwiza bari bakeneye ubutumwa bwiza niturebe iri jambo ry'uburokore ndagira ngo babwire amateka yayo ngo abantu benshi ntabwo bazi amateka y'ijambo uburokore aho ryakomotse ni ijambo ryazanywe n'ububyutse buriya mugomba kumenya ko igihugu cy'u Rwanda tudashingiye ku marangamutima n'ubuhanuzi budafata ni igihugu cyagize umugisha ubwo cyabayemo ibibazo bikomeye amahana akaba muri igihugu ariko ni igihugu gifite cyagize amahirwe akomeye mu byutse ndakuba mu byutse bwabayeho ububyutse bwanavuyemo iryo jambo ry'uburokore ngira ngo amadini murazi ko yagiye aza mu Rwanda atandukanye hari amadini yaje mbere ariko hari n'idini itorero ryageze mu Rwanda ry'abaprotestanti iryo torero niryo ryagize ububyutse bukomeye ubwo bubyutse nibo bwavuyemo abantu bita abarokore ba mbere tujya kureba turasanga ko abo barokore bari abantu bihana bwari ububyutse bushingiye ku kwihana bwari ububyutse bushingiye ku kumeneka bwari ububyutse kandi ni igikorwa cy'umwuka wera ni igikorwa cy'umwuka wera ntabwo ari ibintu by'intekerezo z'abantu ahubwo ni igikorwa cy'umwuka wera bari abantu mu by'ukuri twavuga bakijijwe abantu bari nabisangire nanjye mu marembera usanga abantu barira abasaza barira abakecuru barira abantu barizwa n'icyaha abantu bihana kuko ishingiro ry'ibintu byose ni ukwihana ishingiro ry'ibintu byose ni ukwihana ni ukuvuga ngo ubwo bubyutse bwavuyemo ikintu kinakomeye tukwiye kwishimira kuri uyu munsi kuko amadini yose yatangiye yabanje ntabwo yagikoze ariko ubwo bubyutse bwakoze ikintu gikomeye mu byanditswe byera nimureba muragisangamo turebye Bibiliya duhaye agaciro Bibiliya yose turasanga ko turebye mu rupapuro murareba Bibiliya urupapuro rubanza nimusoma neza murareba ahantu handitse ijambo ry'ibanze nsaba umuntu wese ufite Bibiliya ni ibintu mugomba kwitondera ngira ngo abantu basoma Bibiliya ariko bakagira impapuro zibagirana nyamara bashyizemo izo mpapuro narwo rufite agaciro gakomeye ku ijambo ry'ibanze ngira ngo nidusoma kugira ngo mbasomere amagambo muyumve umurimo wo guhindura Bibiliya yera mu Kinyarwanda watwaye igihe kirekire cyane guhera mu 1914 umuryango wa Bibiliya wo mu Bwongereza wacapiye abanyarwanda ubutumwa bune nimukomeza imbere bakurikizaho izindi ngingo zikomeye zo muri Bibiliya nubango najya mbere abo bantu b'Abongereza cyangwa ry'Ubwongereza abo bantu bagize uruhare rukomeye muri icyo gikorwa cyo kugira ngo abarokore boneke abarokore nta kindi ubundi ko tubifashe umunsi ukabona bisobanura iyo umuntu ahagaze mu giterane akavuga ko asambanaga nubwo atari n'ijambo ry'Imana kuko hari ibintu bidakwiriye kubwirwa n'abantu cyane ariko iyo umuntu ahagaze akihana akatura uwo muntu mu by'ukuri nituza kureba neza dusanga ko wa muntu watuye ahita ahabwa uwo munsi titre y'uburokore nimureba neza ariko mu by'ukuri ni ikosa rikomeye ni ikosa twavuga ko rwose nshaka kwinginga bene data umuntu kuko yihanye kunywa inzoga yihanye gusambana yihanye ko abeshya yihanye iki umuntu ntabwo arashyika ku rugero rwa Korneliyo ariko hari ikintu gikomeye byatumye marayika amanuka kwa Korneliyo hari ikintu Korneliyo yarakeneye gikomeye uvuga ngo Korneliyo ikintu yarakeneye kwinjira mu bwami bw'Imana uvuga ngo wa muntu yihanye ni byiza yihanye ariko hari intambwe zikomeye agomba gutera kuko umuntu wihanye kinabona akurikizaho n'umubatizo akurikizaho
umuntu wihaniye, umuntu wamaze kwihana urabatizwa, ukabatizwa nk'uko ibyanditswe bivuga, ugahabwa umubatizo mu izina rya Yesu Kristo. Kugira ngo ibyo ni ibintu tugomba gutindaho, kuko umubatizo ni wa Bibiliya. Ibintu byose wakora bitandukanye na Bibiliya ntibifungira. Ngo murazi ko umubatizo hari wa Yohana wo kwihana, ariko hari n'umubatizo w'intumwa, umubatizo intumwa zabatizaga. Umubatizo ndagira ngo mbabwire, umubatizo Yesu yabatijwe ntabwo ari umubatizo uyu munsi tubatizwa. Nongera mbisubiremo, umubatizo Yohana yabatizaga si umubatizo tubatiza uyu munsi, ahubwo umubatizo tubatiza uyu munsi ni umubatizo wo kuri Pentecote. Ndagira ngo mbasabe umuntu wese uri mu butumwa, niba utarabatijwe umubatizo wo kuri Pentecote, utarashyize abantu ku gice, ahubwo abantu bizeraga ubuntu bw'Imana bakabatizwa, ubu mubatizo urapfuye. Ndashaka kugira ngo mbereke ko ni ikosa rikomeye cyane, ni ikosa rikomeye cyane ryo kumva ko, ndashaka ngo mberekane neza ijambo ryo kwerekana ko umuntu ava mu Bukristo ajya mu burokore, cyangwa abantu bashaka turi Abakristo ariko nanone urwego rwo hejuru ni abarokore. Ibyo ni ikosa rikomeye cyane. Urwego rwo hejuru mu Bukristo, ntabwo urwego rwo hejuru ari uburokore, ahubwo umuntu ava mu burokore yinjira mu Bukristo. Ngira ngo ndabereka ko abo bene data b'Abaprotestanti, kuko Ubwongereza kuba bwaragize uruhare nabyo ni umuteguro w'Imana. Iyo tuvuze icyo gihugu ni umuteguro w'Imana. Tuvuze Ubudage bwagize uruhare mu bugorozi, Imana yabugendereye umugisha kubera ubugorozi, kuko Luther yari Umudage, n'abategetsi b'Ubudage bashyigikira ubwo bubyutse, igihugu kigira umugisha. Niyo mpamvu nimuza kureba icyatumye Ubudage bucibwa urubanza rukomeye, byaba mu ntambara ya mbere y'isi yose, byaba mu ntambara ya kabiri y'isi yose, nuko bagenderewe n'Imana bahabwa ububyutse, ariko ububyutse ntibajya bate, ntibabukomeza, ntibabwitaho. Abongereza nabo bagize amahirwe, ngira ngo ni ibintu tugomba kubwirwa ku mugaragaro. Ibisekuru byari ibisekuru Abongereza bafatanyije n'Abanyamerika. Niyo mpamvu usanga ko n'uyu munsi usanga ko Abongereza uyu munsi bavuye mu muryango w'Abanyaburayi. Bifite ibisobanuro nabyo, wenda abantu bashaka kuzambaza naza basona, ariko nuvuga ngo Abongereza system, nuvuga ngo Anglo-Saxon, abantu nibo bahawe, nuvuga ngo ububyutse Abongereza barabugize, buva mu Bwongereza bujya muri Amerika, ariho havuye ahatangira ubutumwa bwa Pentecote. Hariya nimuza kureba muri Los Angeles, muri Azusa, niho umwuka w'Imana wamanuye impano, ubutumwa bwa Pentecote buratangira. Ariko ubutumwa bwageze mu Rwanda bukabyara ububyutse, hakaba icyo bita revival, niko basaza bacu bavuga revival, ariko mu Cyongereza ni revival, ni ububyutse. Mu Giswahili ni uwamusho. Haba ububyutse bukomeye mu gihugu cy'u Rwanda, ku buryo n'abaje kubwiriza ubutumwa baturutse mu Bwongereza. Naganiraga n'umuntu twakoranaga w'Umwongereza, ariko aravuga ati ntabwo twari tuzi u Rwanda, kuko ku mapu kuri karita ntiturubona ngo tubone, ariko twari tuzi Gahini, kubera ko Gahini muri 1935 niho izo mbaraga zo kwihana zamanukiye. Mwuka w'Imana amanuka atsinda imitima y'abantu. Ntekereza ko aho hantu hari ubwiru bw'Imana, kuko abantu baturutse ubwo bubyutse bwatumye abantu n'umusaza wageremo bavaga bajya kubwiriza ubutumwa bwiza, ntawe batumye, ntawe bagize ute, ariko bakava hano mu Rwanda bajya i Burundi, bajya muri Kongo, bajya mu bihugu byose, ari umwuka w'Imana batumye, nta muntu wabatumye. Ntekereza ko umusaza yajyaga amuhaye amateka, nta muntu wabatumaga, nta dini ryabatumaga, ahubwo abantu biyumvagamo bakumvamo gusunikwa bakajya kubwiriza ubutumwa bwiza. Ndashaka kuyambereke ko ubwo bubyutse bwabayeho, bwabyara abantu bitwa abarokore. Ariko abo barokore ntabwo bari bagasobanukirwa ko hariho n'ikindi gice cy'impano z'Umwuka Wera, cyo kuvuga mu ndimi, cyo guhanura, cyo gusengera abarwayi, ntabwo bari bakabimenya. Ariko ntacyo twabagaya, ubutumwa bari bafite babugenzemo. Ariko nyuma yaho Imana izana ubundi bubyutse bwa Pentecote. Pentecote ngo irimo ibice bibiri, hari ukugaruka kw'Imana, ariko hari noneho Pentecote yuzuye ni ijambo ry'Imana ryahishuwe.
ndashima Imana ko igituma navuze ngo ntiturabarokore nuko natwe nanjye ubwanjye nahoze muri nangira n'umurokore ariko ngira amahirwe yo kwakira ubutumwa bwiza nuba ngo nateye intambwe ntabwo twebwe tuva mu bukristo tujya mu burokore ahubwo tuva mu burokore tujya mu bukristo. Korneliyo yari umurokore kuko yashimwaga muri byose ndetse yasengaga cyane, ntabwo abantu benshi turageza ku gusenga kwa Korneliyo, ariko Korneliyo ntabwo yimutse mu burokore ajya mu bukristo kuko byatumye marayika amanutse nta kintu yakoze, yamutumye ngo atumeho umukozi w'Imana ari kuko agakiza kari mu biganza by'abakozi b'Imana. Ntabwo ari ukuvuga ngo ngewe ngo oya, umukozi w'Imana niwe ufite agakiza ku bana b'Imana. Tuma abantu Yopa, genda utuma abantu Yopa, Imana arizaho umukozi w'Imana aherereye, ugende ushaka umuntu ubundi asanzwe yitwa Simoni ariko ahimbwe Petero. Uwo muntu rero n'umuzana agakiza niwe ufite urufunguzo rw'agakiza kuri wowe. Hari abantu bafite urufunguzo rw'agakiza ku bana b'Imana, ni abakozi Imana yahamagaye ibashyira muri porogaramu yawe, ibaha n'ubushobozi, ibaha n'iki, ibaha n'ububasha. Ndagira ngo babwire uyu munsi ikibazo kiriho gikomeye nshaka kugira ngo mvuge kinakomeye cyane, nuko uyu munsi usanga umurimo wagakozwe n'abakozi b'Imana bahamagawe n'Imana uriho ukorwa n'abadamu bibereye bunaka ku misozi bunaka, ngo uzajya kumuhanurira, uzazanira arwaye, uzajya kumusengera. Ubundi umuntu wagasengeye abarwayi n'umukozi w'Imana, umuntu wagakoranye n'Imana n'umukozi w'Imana. Ariko murabona ko kubera ko abakozi b'Imana iyo nshingano batayifite, Satani yaragiye azana n'abandi bantu ku mpande kugira ngo bashe gusukura ibyo b'Imana. Nuvuga ngo umukozi w'Imana bose uhaye ijambo ry'Imana yakagombye kuba nta muntu Imana yigeze ituma ngo imutume imbokoboko itamuhaye, nta muntu yigeze Imana itumye Mose yamuhaye igihamya, nta muntu Imana yigeze ituma ngo ye kutamuha igihamya. Nuvuga ngo ndashaka kubwira Imana ituma n'abigishwa batari bahabwa Pentecote. Yesu yarabatumaga bati ariko mbahaye n'ubutware, mugende musengera abarwayi, muzura abapfuye, ye n'ubutumwa mubwiriza. Ariko noneho haboneke n'ikintu gihamiriza kubwo butumwa mufite bwakomotse ku Mana. Mvuga ngo ibyo nabyo bigomba kumvikana. Umuntu wahamagariwe kubwiriza ubutumwa bwiza akumva umuhamagara, wumva nanashake kugira ngo amenye koko ari Imana namutumye, nabanza reba hari ikintu Imana yigeze impa. Ndajya mubwira si cyo kwiratwa, si cyo gushyira hejuru ngo kuko nasengeye umurwayi agakira ngo ubwo ndi igitangaza. Oya, igitangaza ni Kristo, kuko nta muntu ukiza. N'abandi bivuga ngo umukozi usizwe, hari umukozi usizwe uzaza. Oya, ni Kristo uhamiriza ijambo rye. Nta muntu ufite ubushobozi bwo gukiza umurwayi, nta muntu ufite ubushobozi bwo kugira icyo yakora, ariko Kristo kubera ko ijambo rye agomba kurihamiriza. Ibyo bitwereka ko ijambo ari ukuri, hari icyo akora. Ariko umuntu navuga ko ari we wakoze, akavuga ko ari umukozi usizwe ukora ibitangaza, akavuga ko hazaza runaka agakora ibitangaza, kwanza nta muntu ukwiye kuvuga ngo nzaga gukora ibitangaza, ubwo byagaragara ko ari wowe ubikora. Aho umukozi w'Imana yicisha bugufi agatwara ijambo rye ry'Umwami Yesu Kristo, akaba ari bazagahamiriza ijambo rye. Birashoboka ko uyu munsi Yesu yakiza, ejo ndashaka kugira ngo rero dusorezaho, tuzakomeza ubutaha. Turagushimiye Mwami nikomeye mutanga bugingo Yesu Kristo, tugushimiye ijambo duhaye, tugushimiye ko abanye natwe, tugushimiye ko avuganye natwe. Turasabira iki gihugu, turasabira abayobozi bacyo, turasabira abana bawe bakirimo, ubahamagaza ijwi rya nyuma, rya rindi rikura abana bawe mu rudobi, rya rindi riduteza intambwe ya nyuma. Dushima kandi imbaza neza rya rikomeze ku mutima wacu. Amen.